bageze ku musozi moriya isaka yafashije ise abura gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye ni umwanya w'ijambo ry'imana kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro mwene d'ta nawe mushiki wanjye uteze amatwi radiyo ijwi ry'ibyiringiro ndakuramutsa mu izina rya yesu umukizo wacu ngo ko ukomeje kugira amatsiko y'ijambo ry'imana kandi nizeye ko wararitse abashyitsi benshi kugira ngo dufatanye muri iyi gahunda nziza imana ikomeze kubana n'abana bayo b'abashyitsi Nkwibutse ko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo ukuri niko ko kuzatubatora iyo niyo nsanganyamatsiko y'ibyumweru bibiri mbere yuko nkubwira insanganyamatsiko y'uyu munsi reka tubanze dusenge imana imana yacu turi mu isi imeze nka hopitare yesu niwe muganga ukuri turagusabye ngo duhe kukwegera inama utanga imiti utanga uduhe kuyakirana umutima ukunze kubwo ahese umucunguzi wacu tugiye kuganira hamwe amagambo avuga ngo indwara yabaye gikwira. muri ibi bihe turimo indwara zabaye nyinshi hari izigenda zaduka nizo twari tumenyereye nta munyarwanda n'umwe utazi uko indwara zica zibasiye abaturage mu bihe byashize ubushita bwarimbuye abantu kugeza ubwo kubwo kubutinya babugize indahiro bati ubushita hari izindi zishe benshi nka mugiga iseru na malariya izo ni zimwe mu ndwara zimenyerewe n'abantu benshi cyane cyane abakuru muri iki gihe ho byabaye ibindi hari indwara zica abantu benshi ku isi zo mu bwoko bwa kanseri umuvuduko w'amaraso diyabete indwara zifata umwijima sida na ebora mfite amatsiko yo kumva amateka ya korona virusi igihimana izaba yunamuye icumu iyo ndwara yacitse kuri iyi si mbese hari uzaba atazi uko yarimbuye benshi ikanabuza abantu amahoro n'amahwemo kugeza ubwo bamwe na bamwe abaganga bagiye bahunga abarwayi nyamara izo si zo ndwara ngiye kubabwira hari indwara yabaye igikwira igitangaje ntawe yanduye mu gihe izo nahoze mvuga hari abazirokotse reka nkubwire ibimenyetso biranga umurwayi wayo uyirwaye ntaribwa taka ntiwamusura ngo akubwire uko yafashwe kuko nawe aba atazi uko yarwaye nyamara ikibabaje umurwayi wayo nta buzima na buk afite kuko ari indembe iyo ndwara nta yindi ni indwara yitwa icaha reka turebe imiterere y'iyo ndwara twifashishije igitabo cyera ari cyo bibiriya imana idushoboze gutega amatwi mwene dataneye mushiki wanjye iturinde kurangara reka twinjire muri bibiriya jya mu gitabo cy'umuhanuzi witwa yesaya igice ni icya mbere umurongo ni uwa gatandatu ntekereza ko bibiriye yawe uyifite imbere mu biganza cyangwa se ufite agakayi n'agakaramu ukaba uri kwandika imirongo yesaya yaranditse ngo uhereye mu bworo bw'ikirenge ukageza mu mutwe nta hazima, ahubwo n'inguma n'ibibyimba n'ibisebe binuka bitigeze gukandwa cyangwa gupfukwa nta n'ubwo byabobejwe n'amavuta ahangaha yesaya yaritegereje ubwe arireba areba abamuzengurutse areba abo babana muri famiye niko kuvuga amagambo ati uhereye mu bworo bw'ikirenga ukageza mu mutwe nta hazima ahubwo ni inguma n'imibyimba n'ibisebe binuka bitigeze gukandwa cyangwa gupfukwa nta n'ubwo byigeze bibobezwa n'amavuta si indwara yabaye igikwira mu mubiri we kugeza ubw'umubiri we wose kuva mu bworo bw'ikirenge kugeza mu gitwariro bose ari ibisebe bikunuka bitigeze gupfukwa cyangwa se kubobezwa n'amavuta si indwara ni iyihe mu zo usanzwe uzi reka tujye mu rwandiko pahuro yandikiye abanyaroma igice ni icya gatatu ku murongo wa makumyabiri na gatatu haravuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'imana noneho mu rwandiko pahure yandikiye abanyakorindaho igice cya cumi na gatanu ku murongo wa makumyabiri na kabiri haravuga ngo abantu bose bokojwe gupfa na damu nshuti kandi muvandimwe uteze amatwi radiyo ijwi ry'ibyiringiro wibuke ko umuntu wa mbere wakoze icyaha bibiri ivuga ko ari adamu icyo cyaha amaze kugikora nta kindi uko yarenze ku byashinganywe igiti cyamenyekanisha giciza n'ikibi cyari mu ngobyi ya yedeni ahabwa amabwiriza yo kukirinda. nyuma yoshwa n'umwanzi yemera uko koshwa kugeza ubwo itunda umugore we yariye nawe yaje kurirya abizi neza kandi asobanukiwe ko iryo tunda ari ikintu cyabuzanijwe iyo aza kurirya atabizi atarigeze abimenyeshwa nticyari kuba icyaha kuko mu mitekerereze ye yari kuba adasobanukiwe icyo ari cyo uribuka ko yamaze kubonana n'umugore we barebana amaso ku maso ni wowe wanjye kumubona aramubwira tumva kubanza wariye kuri cya giti imana yatubujije bigaragara rero ko yari asobanukiwe n'icyo imana yamubujije noneho abimenye asobanukiwe yihitiramo nawe kuryakira abishaka iri somo risobanura neza ko iyi ndwara y'icaha yica umuntu wese uyanduye aramutse atavuwe neza nta yandi maherezo uretse gupfa urupfu rwiteka ryose umuntu wa mbere wayanduye na adamu nkuko twari tumaze kubivuga kandi igiteye agahinda ni uko yayanduje bamukomotseho uhereye ku bantu be mwe na damu wa mbere wanduye iyi ndwara ni kayini wagiriye ishari muri umuna we icyaha ni kibi kuko iryo shari ryagejeje ku gupfa byarangiye yivuganye umuvandimwe w'inzirakarengane wanamushakaga wanamurushaga gukiranuka nk'uko virusi y'indwara ikurira mu mubiri w'umuntu wayanduye niko n'icyaha gitangira buhoro buhoro ariko cyangiza nyiracyo ava ku rwego rumwe rubi akajya ku rundi kugeza ubwo kirimbuye ubugingo bw'abantu benshi nshuti kandi muvandimwe. iyi ndwara yabaye igikwira ni icyaha kandi twese twakoze ibyandi twashyikira ubwiza bw'imana reka nanone tuje mu rwandiko rwanditswe na yakobo igice ni icya mbere ku murongo wa cumi na gatatu kugeza cumi na gatanu umuntu niyoshwo gukora icyaha ye kuvuga ati imana ntinyoheje kuko bidashoboka ko imana yoshwa n’ibibi cyangwa ngo nayo igire uwo ibyohesha ubu isi yose ihanganye n'icyorezo cyitwa korona virusi cyatangiriye mu bushinwa nk'uko abahanga babitubwira kigenda ari uruhererekane kigenda ari uruhererekane aho umuntu yakoze umwuka duhumeka gukorakoranaho ibyo byatumye mu gihe kitari kirekire iyo ndwara igera mu bihugu hafi ya byose byo kuri iyi si tumaze kubona imbaga imaze kurimbura none se icyaha ninde wakirinda akirinda abavandimwe akirinda abaturanyi ku buryo yaba wenyine ntacyandure ntabwo bishoboka icyaha cyo ntabwo kimeze nka koronavirusi utagize uwo muhura utagize uwo muvugana abantu bose ukabirinda mbese waba umukiranutsi ntabwo bishoboka kuko icyaha tuvukana nacyo kiri muri kamere yacu ahubwo umuntu wese yoshwa iyo akuruwe nibyo ararikiye bimishukashuka ntukiryoro riratwita rikabyara ibyaha ibyaha nabyo bimaze gukura bikabyara urupfu birashoboka ko icyaha mu buryo bw'ibigaragara biboneshwa amaso bikorakorwa umuntu wimvisha amatwi yenda wabaye intwari yo kubyirinda ariko se ntabwo uziko ijambo ry’Imana rivuga ngo ibyuzuye umutima nibyo akanwa kavuga none se ibiri mu mutima washobora kubisha yenda wacece ku mwanya muto ariko ikindi gihe ibyuzuye umutima nibyo wavuga none se ishyari warikoraho umujinya se wawukoraho wawukubita ukubita se cyangwa wawambika amapingu none se no mu nama z'itorero cyangwa se z'imiryango uwakubise undi turamuhana uwasambanye tukamuhana uwishe nawe tukamuhana none se umuntu ufite yundishyari akamugirira urwango akamutekereza nabi uwo se yahanishwa iki nshuti kandi muvandimwe icyaha ni icyorezo cyabaye indwara yabaye igikwira hari igitekerezo cyanditse mu gitabo cyitwa ibimenyetso byo kugoroka kwa kirisito cyanditswe n'uwitwa alegendro ku rupapuro rwa mirongo itandatu nari umwe kivuga inkuru y'umukobwa w'imyaka cumi n'umunani wafashije abicanyi kwinjira mu nzu yabo saa cyenda z'ijoro Yabakinguriye icyumba cy'ababyeyi be maze babica urupfu ruteye agahinda ubwo bashingurwaga niwe wariraga kurusha abandi iyo nzu babiciyemo umuvu w'amaraso waratembaga nk'amazi wa mukobwa niwe wariraga kurusha abandi asa n'utewe agahinda n'urupfu rw'ababyeyi be hashize undi mwanya polisi yataye muri yombi babicanye batanga amakuru ko bafashijwe icyo gikorwa na wa mukobwa w'imyaka cumi n'umunani Ni we wababererekeye inzugi arazikingura atera intambwe yomboka kugeza ubwo n'icyumba cy'ababyeyi yaje kugikwingurira babicanye biratangaje Ni iki cyari mu bitekerezo by'uyu mukobwa Ni iki cyamuteye kumva zinutswa azinutse Ni iki cyamuteye kumva aho kubabona imbere ye yabona imirambo yabo mbese nti azi uko gupfa bimera nti yarazi agahinda bitera nti azi uko kuba imfubyi isa bibabaza nshuti kandi muvandimwe uteze amatwi radiyo ijwi ry'ibyiringiro biratangaje kubona cyangwa se gusobanukirwa icyari mu bitekerezo by'uyu mwana w'umukobwa se ni umunani yari yimwe nibyo kurya se yari yimwe n'igiki cyamuteye umugambi mubi uri ukozasoni nshuti kandi muvandimwe urwandiko rwa kabiri pahure yandikiye timoteo igice ni icya gatatu ku murongo wa kabiri kugeza uwa gatanu nkundira turebe muri icyo gitabo cyera twumve icyo umwuka w'ubuhanuzi wavuze ku mibereho yacu n'abo tubyaye ni dusangiye ubuzima bwa buri munsi ishusho y'uko bazaba bameze mu minsi y'imparuka haravuga ngo kuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya bazaba ari abantu birarira bazaba ari abantu bibona bazaba ari abantu batukana batumvira ababyeyi babo baza bari intashima batarabera badakundana babo bazaba batuzura babesherana batirinda bagira urugomo badakunda ibyiza bagambana ari ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda imana bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako abameze batyo inshuti yanjye na mushiki wanjye uje ubatera umugongo muvandimwe icyaha cyangiza nyiracyo umva uko umwanditsi witwa erina wayiti yanditse mu gitabo cyitwa abakurambere n’abahanuzi ingeri yacyo yanditswe mu w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu kuri paje ya magana abiri na cumi na gatandatu kugeza paje magana abiri na cumi na karindwi imana ivugana n'abantu binyuze mu bagaragu bayo igatanga imiburo kandi igacyaha icyaha iha buri wese amahirwe yo gukosora amafuti ye mbere yuko afata icyicaro mu mico ye ariko iyo umuntu yanze guhanwa imbaraga y'imana ntiyivanga ngo itambamire gukora ibyo yishakiye ntekereza ko ubu bushake nibwo wa mukobwa yifashishije ahitamo gukora igikorwa cy'uruko zasoniye mbaraga y'ubushake iyo umuntu ataza kuyiremanwa ntabwo imana yari kuba imana y'urukundo kandi itanga umudendezo twari kwiyoboka bitewe n'uko ariko yaturemye tutabitewe n'uko twabihisemo imana rero yaduhaye umudendezo wo guhitamo icyiza iduha n'umudendezo wo guhitamo ikibi erega aha ni nayo magambo imana yakoresheje igihe yatangarizaga kaini icyaha yakoreye muri umuna w'inzirakarengane yaramubwira iti nukora icyiza ntuzemerwa ariko ntudakora ikiza ibyaha byita ugatugira ku rugi kandi uwo bishaka ni wowe ariko ukwiriye kubitegeka imana ishimirwe yuko nge nawe yaduha umudendezo wo guhitamo ntabwo turi nk'itungo ntituri nk'imisozi ntituri nk'amabuye imana yaduha umudendezo wo guhitamo reba nawe icyuri cyo icyuri gukora uyu mwanya nubwo hari ububasha bw'indengakamere imana yaguhaye bugushoboza kubikora ariko kugira urufunguzo rwo guhitamo icyo ukora uyu mwanya nturi mu biganza byawe urabiterwa n'uko wabihisemo uwo muntu biramworohera cyane gusubira mu ikosa yakoze mbere aba anangiye umutima kugira ngo umwuka wera atamuhindura gukomeza kwanga umucyo akari kera bimushyira ahantu n'ikintu gikomeye gite kitabasha kugira icyo kimubwira ngo ahinduke uwihambira nibura rimwe ku kigeragezo azatsindwa ubwa kabiri bitaruhanije uko asubira gukora icyaha ni ku imbaraga ye yo kukirwanya igabanuka kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura umuntu wese ugaragaza kutizera akigira ntibindeba kuko uri kwimana byanze bikunze azasarura ibyo yabibye ubwe ni muri ubwo buryo abantu benshi baza gutega amatwi amagambo y'ukuri bafite gukerensa ukuri nyamara kwarigeze gukangura imitima yabo babibaguha inyura no kurwanya ukuri kandi ibyo ni nibyo basarura abantu bakekekesha umutima nta mubashinja ikibi bibwira ko bashobora guhindura ikibi igihe cyose babishakiye bagakinisha irarika ry'imbabazi hanyuma kandi bagakomeza kubyihambiraho baba bajya mu kaga bibwira ko iyo bamaze kujya mu ruhande rw'umugome ukomeye iyo bageze mu bihe bikomeye igihe ingorane zibagose bazahindura abayobozi ariko ibyo ntibyoroshye imibereho inyigisho imyitwarire yamenyerewe gukora icyaha byanduye byanduza imico yabo cyane ku buryo butashobora kwakira Yesu iyo batabona umucyo ubamurikira mu nzira yabo bajyaga kubabarirwa imbabazi zarahagobotse ziha amahirwe yo kwemera icyo zibabwira ariko iyo umucyo usuzuguwe kandi ukangwa igihe kirekire ku iherezo uwo mucyo bazawaka ni muri cya gitabo ababwira abakurambere n'abahanozi ingeri yacyo yanditswe muri bibiri na cumi na gatandatu kuri paje magana abiri na cumi na gatandatu kugeza kuri paje magana abiri na cumi na karindwi tujya tunezezwa no kumva inkuru nziza ko zimwe mu ndwara zikomeye zabonewe umuti bikaba akarusho iyo zabonewe urukingo rwazo umwanya tumaze tuganira kuri iki cyigisho kivuga iby’indwara yabaye igikwira, kandi twese tukaba tuyirwaye mbese haba hari icyizere ko hari umuvuzi w'icyaha ku buryo twagira ibyiringiro byo gukira nihamena inkuru nziza ngo ufitiye ni uko icyaha cyabonewe umuti imana ihabwa ikuzo ndetse n'icyubahiro reka tujya muri bibiliya mu gitabo cyo kubara igice cya makumyabiri na kimwe umurongo wa gatanu ndetse kugeza uwa cyenda. tuhasoma ibyago abayisilayeri bagushije bari mu butayu dusoma ayo magambo ngo abantu bavuga imana na mose nabi bati mwadukuri iki mwe mukatuzana gupfira muri ubu butayu kwari nta mitsima tuhaboneye akaba ari nta mazi kandi tubihiwe n'iyi mitsima mibi uwiteka ahereye kuri ibyo bavuze bavuze imana nabi bavuga monse nabi ndetse n'ibyo kurya imana yabahereye ubuntu ari yo mpano yavaga mu ijoro igatonda ikagwa hafi y'inkambi zayo bakayitoragura uko bukeye n'uko bwije nta mafaranga batangaga ntabwo bazaga guhinga cyangwa ngo bayicuruze ni ikiribwa ijuru ryabahereye ubuntu cyerekanaga ko imani bakunda nshuti kandi muvandimwe imani iradukunda ibyo ntibyabujije kuyigaya kuyihinyura kuyitesha agaciro babivuga babitekereza arega nshuti ntayo muvandimwe ibyo utekereza nibyo ntekereza mbese ubona biri mu murongo wo gushima imana uhereye ku bikubaho ndetse n'ibimbaho yo iyo niyo ngorane bagushije uwiteka yohereza mu bantu inzoka z’ubusa bwe butwika zirabarya abantu benshi bo mu bayisilayeri barapfa abantu basanga Mose baramubwira bati twakoze icyaha imana ishimwe kuko bamenye ikosa ryo kurwara kwabo no kuribwa n'inzoka zifite ubusabwe bwica bamenye ko intandaro y'ibyo byago yakomotse ku cyaha bakoze kuko twavuze uwiteka nawe nabi saba uwiteka dukuremo izi nzoka monse arabasabira Uwiteka abwira Mose ati umuti ngiye kuwutanga cura inzoka isa n'izo zabariye wimanike ku giti cy'ibendera maze uwariwe n'inzoka wese nayirebera akira mposa cura inzoka mu muringa imanika ku giti cy'ibendera uw'inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira impano yakihimbazwe umuti w'icyaha urabonetse ni ukucihana noneho undi muti w'agatangaza w'ubuntu udatangira amafaranga ubu u rwanda twese twashyizwe muri mitiwere abandi bamurirama n'ubundi bwishingizi bwo kubavura ariko nanone twabonye ubwishingizi bw'indwara y'icyaha ni uku cyemera ugasanga umutanga bugingo ukamureba ni bambe nimba bazamanitswe ku giti cy'umusaraba ukizera ko ariko ubwawe ntange byatumye amanikwa kuri icyo kumureba bikaguha igitekerezo cyo kwicuza no kumusaba imbabazi indeshi yicaho yarabonetse umuti wicaho uragaragara imana iduhe kubakira mu butumwa bwiza bwa Yesu ku bwanditswe na hano igice cya gatatu ku murongo wa cumi na kane kugeza cumi na gatanu hari amagambo avuga ngo kandi nkuko Mose yamanitse inzoka mu butayu ni ku umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho nanone kandi yarakomeje mu butumwa bwiza bwawe isuku bwanditswe Na hano igice ni icya mbere ku murongo wa makumyabiri n'icyenda buke bwaho iyo hantu mu abona yesu aza aho ari aravuga ati nkuriye umwana w'intama w’Imana uzakuraho ibyaha by'abari mu isi hareru ya iyo hantu yaramubonye amubona kimwe n'uko n'abandi bamubonaga ariko bo bamubonaga nk'umuntu usanzwe wavutse abereyeho kurya no kunywa ariko amubona mu indi mbaraga arangije atunga ukuboka we ariko umwe nawe arababwira ati ngo uri umwana w'intama w'imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi imana ishimirwe ko uwo waje gukuraho ibyaha by'abari mu isi ibyaha ni ibyanjye kandi ni mu isi nge nawe natwe yaje kubidukuraho imana idushoboze kumwizera none se ko indwara yagaragaye umuvuzi akaba yabonetse abarwayi tukaba tutagira ingano ni n'ik'inge nawe twakora kugira ngo dukire umurwayi ntashobora kuvurwa ataramenya ko yarwaye gutinyuka kuvuga indwara kubonana na muganga kureka imyitwarire itera kwandura indwara cyangwa ibyakwangiza imiti yahawe n'umuganga ibyo bigomba kurekwa reka noneho turebere hamwe intambwe zigera kuri irindwi umuntu agomba gutera kugira ngo arebe ko yaba abarigwa icyaha cyangwa se ko yagikira hari ibintu birindwi rero biranga umurwayi wivuje neza icya mbere inshuti kandi muvandimwe icya mbere intambwe ya mbere ugomba gutera ni ukumenya ko urwaye cyangwa se ukemera ko uri umunyabyaha mu gitabo cya heza igice cya gatandatu ku murongo wa gatanu haravuga ngo maze ndavuga nti nishano ndapfuye we kuko ntuwo umunyaminwa yanduye kandi ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye kandi amaso yanjye abonye uwitekanyira nyiringabo kubona imana uri umunyamunywa yanduye ubwiza bw'imana ku munyabyaha ni umuriro uko ariko kandi iyo twitegereje yesu twimenyaho ubugoryi yesu yabonye imana asanga ari umunyaminwa yanduye kandi n'abavandimwe be nabo ubwabo ari abanyaminwa yanduye intambwe ya kabiri ni ukubonana na muganga w'inzobere cyangwa se kwizera ko yesu ariwe mukiza wawe bwite imana ihimbazwe mu gitabo cy'ibyakozwe ni n'umwa igice cya cumi na gatandatu ku murongo wa mirongo tatou kugeza mirongo itatu n'umwe tuhasanga igitekerezo maze arabasohokana arababaza ati batware nkwiriye gukora nde ngo nshyire baramusubiza bati izera Yesu urakira ubwawe nabo mu rugo rwawe intambwe ya gatatu ni ugutinyuka kuvuga indwara kwihana ndetse no kwatura ibyaha mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na yohana igice cya mbere murongo cyenda ariko ntitwature ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi kirandukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose intambwe ya kane muvandimwe ni ugukurikiza amabwiriza ya muganga cyangwa se gukomeza amategeko mu butumwa bwiza bwa yesu uko bwanditswe na Yohana igice cya gatanu ku murongo wa cumi na kane hanyuma y'ibyo yesi amubona mu rusengero aramubwira ati dore ubaye muzima ntukongere gukora icyaha utazabona ishano riruta irya mbere intambwe ya gatanu nshuti kandi muvandimwe intambwe ya gatanu iravuga ngo imyitwarire itera kurwara cyangwa se ukaba umuntu wirinda urwandiko rwa mbere pahoro yandikiye abanyakorinto igice cya cyenda k'umurongo wa makumyabiri na gatanu umuntu wese urushanwa yirinda muri byose abandi bagenzereza batyo, kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika intambwe ya gatandatu ukwiye gutera ni ukuburira abandi kwirinda indwara cyangwa se tugahamya kirisito numara kumwemera nk'umukiza wawe uzaje kwamamaza ibyo yagukoreye haliluja muri mariko igice cya gatanu ku murongo wa cumi n'icyenda ariko ntiyamukundira ahubwo aramubwira ati witahire uge mu banyu ubabwire ibyo imana igukoreye byose nuko ikubabariye aragenda atangira kwamamaza idekapoli ibyo yesu yamukoreye byose abantu bose barumirwa hareruya niba hari icyo imana igukoreye niba hari icyo yagukoreye niba hari icyo izagukorera mu buzima buri imbere nshuti kandi muvandimwe mwe nkurarikiye kuba umuhamya wa kristo ko yagukijije icyaha ikagukiza indwara yabaye gikwira noneho ubu aho uhagaze aho uhinduka umuhamya we wo kwamamaza mu mahanga ahuri ahagukikije abaturanyi uje kwamamaza ibyo kristo yesu yagukoreye intambw ya an7 ni ukugaragaraho ibimenyetso byo gukira haleluya cyangwa se si kwemera imbuto zikwiriye abihannye turasubira muri cya gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice ni gatandatu umurongo wa u ahubwo mbanza abidamasiko maze mbwirabierusaremu n'abo mu gihugu cyose cy'uyidaya n'abanyamahanga mbabwiriza kwihana no guhindukirira imana bakora imirimo ikwiriye abihannye izi ntambwe uko haririndwi inshuti kandi muvandimwe nkwifurije kuzitera icyaha ni indwara yabaye igikwira ariko umuti wacyo warabonetse ni yesu kirisite umutangabugingo uwo gutera intambwe ukamusanga ukuri kose ukamubwira uko icyaha cyagufashe ishyari amahane umujinya ubujura ubusinzi ubusambanyi byose nk'uko twicara imbere ya dogiteri tukamubwira uko indwara yadufashe ari ahereye ya ya mu birenge igaca umugongo imisonga mu mutwe mu ndaha kakurya amaso agatukura ibyo byose iyo ubibwiye dogiteri abihuza n'ibyo yiza akagushakira imiti waba uwo guhabwa igitanda muri hopitali bakakiguha bakagutera serumu zigufasha mu buryo bwihuse uyu munsi injira mu cyumba cyawe wihererane na dogiteri w'umuhanga utagira indwara imunanira uwo ni yesu mutanga bugingo mubwire ibikubaho byose urava aho ngaho aguhaye inama nuramuka uzemeye icyaha kiratsindwa mu izina rya yesu inshuti kandi muvandimwe izi nama twaboneye muri kirisitu zo gutsinda icyaha wowe nanjye nkwifurije kuzakira wari kumwe na mwene so muri kirisitu yesu witwa Bakenera utwe efeso reka dusengimana indwara yabaye gikwira n'icyaha kandi twese twarayanduye tugushimiye impano waduhaye ariwe dogiteri yesu kirisitu udushoboza kwihana ibyaha twakoze ni byinshi ariko nawe imbabaza dufitiye ni nyinshi yesu mwiza dushoboze kuzakira kubwo ahese umucunguzi wacu bageze ku musozi Moriya isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye uwo wari umwanya w'ijambo ry'imana kuri radiyo izwi ry'ibyiringiro